Kumva nta muntu uraza kumbwira ngo yishe iwacu ku giti cye, ntabwo mbiha agaciro cyane. Ni amakuru yaba meza, yaba meza, ndimo ndavuga ngo yaba meza ukagira ngo ni meza, ni amakuru yaba afite akamaro, ariko ntabwo byambuza, igihe ayo makuru ataraboneka, ntabwo byambuza gukomeza urugendo rwanjye, kandi numva ntabwo byabagabanya umurego w'intambwe yanjye. Numva kubabarira bidakwiye gutegereza usaba imbabazi, kuko bishobora kudukerereza, ariko bikwiye kujyana no gukangurira uwahemutse kwihana no kwicuza no gusaba imbabazi. Nanone wa wundi wahemutse nawe ntagomba gutegereza. Ni ukuvuga ngo ni ikintu twese dufitemo inshingano, ariko ntawe utegereza undi. Buri wese agomba kugikora ku nyungu ze, ku gukira kwe. Twagira Imana buri wese agakora uruhare rwe neza.